Aho sinjyana, ihute, ntabwo njyana twamara. Mama, Ihute, tuza. ihute, Have, ihute. have, mama, utagira have, uta Njye nta muntu ujya umenyera mu bintu bijya binaba. Mama, tuza nyine, mba nyine, tuza, tuza. Kuki ubereye abantu imbwa? Nyoko ntabwo ugomba kumuhesha agaciro kuri uyu mudugudu. Buri gihe cyose ni induru n'intambara, ni ibiki? Ese sinaje kumusaba imbabazi nya? Kumusaba imbabazi wabonaga bihagije kugeza ubwo utangira utera abandi bakobwa inda kuko matse ibi bintu biri kubera iwanyu urabizi wowe. Uyu mukobwa ungezeho ni uwe? Ese uri mu rugo ko numva ari urusaku? Uyu oya, ndakubaza, uyu mukobwa, uyu njye ndi nyoko muri kuvugana, uyu muntu unyangaje i Kigali. Mama, nyumva, si uyu mukobwa uburyo yamenye muri iki cyaro ntabwo mbizi. Oya nyine, umva se, ushaka kumusunika gutya agatege. Ibyo birandeba se? Nizo utwara umugore wawe. Umva, ndavuze. Mati ziba, mati ziba, wa mbwa we. Oh yes, reka nongere nguhereze ikaze ukurikiranye ku Igeno Media TV, muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya rwa kazamura icyo rya Rwanda gasika mutoro saa sita nimugoroba saa mutera gake cya saa mbiri. Ubundi icare ku Igeno Media TV urebere byinshi byiza twakwagutegura umwaka. Dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito. Gusa gukora subscribe niba utari wayikora, ndetse nawe wayikuzana kwinyanga ngusaba cyane wisharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigende bigera mu mpande zigiye zitandukanye. Simaze iminsi nkwinginga ngusaba cyane kunyandikira muri commentaire kugira ngo ndebe icyakunze itakuze, kugira ngo menye ngo nongere iki cyangwa se ndagabanya iki. Reka nguhereze ikaze wari muri Amerika, zuba Afrika yose, Australia, wari mu gihugu uturanye, Uganda, Burundi, Congo, Kenya, Tanzania, ndetse nawe uri imbere mu gihugu, amajyepfo, amajyaruguru, burasirazuba, uburengerazuba, ndetse no mu mujyi wa Kigali. Reka nkubwire ko uburyo ugenda utwigaragariza, Imana yo mu ijuru izajya ibiguhera umugisha. Maze iminsi nkubwira ngo gira neza wigendere, byanga byakunda ineza uyisanga imbere. Ukimara kumbona muri aka kayira direct uhita utekereza ko ngiye kwa mama Matsiko. Ibintu bibaye, ibintu numvishe, ibintu bampamagaye bambwira, ndasaba Imana ngo uko nabitekereje n'amazina numvishe ntaba ari ay'umuntu nzi. Njyewe mama Matsiko arampamagaye, arambwira ati: "Nyashya, vayo hano urebe agashya kari kubera hano mu rugo iwanjye." Ndamubaza ati: "Se mubyeyi, hari kuba iki? Niki cyabaye? Bigenze bite?" Arambwira ati: "Hano haje umukobwa ari kuvuga ngo Matsiko yamuteye inda." Numva nikanzemo mwa bantu mwe, numva ngize impungenge, numva amabere yikoze ntonse. Ndavuga ati ibi bintu, mpita nkubitira bya bintu byabaye ejo bundi, umukobwa nyina ari kumusura amubwira ati va. Umukobwa yashyiraga ijambo Matsiko mu kanwa ke, avuga ngo Matsiko, Matsiko niwe ndibaza, ndavuga ati, ni Matsiko wamuteye inda ni cyangwa si we? Reka ngereyo, reka tujyane menye neza koko niba ibyo bintu ari byo, menye nimba ari we. Arambwira ati: "Ntabara, umukobwa yazindukiye hano ku muryango aza kurwana, avuga ngo ntabwo ari buve hano mu rugo ngo atabonye umuhungu wanjye, ngo yamuteye inda." Ndimo ndibaza, Matsiko yaba yarakoze udutendo tungana iki nyuma ya Baritazari, nyuma ya Hitireri, nyuma ya abo bantu mvuze? Niwe muntu waba ukoze udutendo ku isi, gufata abantu banga, gutera mushiki w'inda, akadukira mushiki we, akamuvaho, agakubita abandi bantu inda zigiye zitandukanye. Ndavuga ati njyewe reka ngende ngereyo. Murabona ko nageze muri karitsiye, ngende ndebe ni ibintu uwo mukecuru ari kumbwira koko nimba ari byo. Sindabimenya neza, ariko numva byanshobeye. Ndi kubihuza n'ibintu byabaye ejo bundi, wa mubyeyi yavuga ngo Matsiko, ngo ibiki n'ibiki, uwo mukobwa avuga ngo Matsiko. Nanze kubyemera, nanga no kubiteraho commentaire nyinshi. Reka ngende ngereyo, ndamubona hariya ku irembo, menye neza ngo bimeze biti. Ndimo ndababona, dore ngaba rwose, dore ngaba. Mama yari acumbitse hano hirya nawe inaha i Kigali, ariko nahuye Mama Matsi, ndahageze, bimeze bite? Mpamagaye igitaraganya, ndavuga ati reka nze muko, bimeze bite? Ubu narumiwe none. Naha nahese? Nje hano nyine kwa wa wundi Matsiko nakubwiraga. Cyuri, none se Amatsiko ndi gutekereza yaba ari we? Yewe, nararwishije ubu ko mundeba. Nararwishije. Noneho wa muhungu, uyu munsi noneho nkwiyeho kopi. Ngaho ndebera, uribuka ko Matsiko hari umwana wundi mfite aha ngaha? Wiwe, njyewe reka nkuhereze inkuru rero. Ejo bundi ntabwo aribwo mwaje kunsaba imbabazi? Nibwo twaje rwose. None ndebera, mwigeze mumbwira ko uyu afite umukobwa yateye inda? None si ibyo ngibyo njyewe nari mbizi, ahubwo ko Utabimenya nimwagendanaga. Oya, tuza, nyumva mama, nyumva, sibyo? Njyewe uyu mukobwa uyu Niko nguyu mukongo uvuye. ahubwo njyewe birantunga. Barumbwira ngo uvuye. Oya, mba se Hano mbanze ntabwo ariho mubwire. kwa Matsiko. Umva, njye mbanze Bakubeshye. mubwire, mbanze Ninde mubwire. wakurangiye aha? Sibyo? Ntabwo mba ndabizi neza ko ari hano. Njyewe mba nkubwire. Ngo ntabwo uragira ute? Umva Ngo ntabwo uragira ute? Ahubwo ari hehe? Umva Ngo ntabwo nkubwire. uragira ute? Umva nkubwire, mama. Mu bintu natinyuka, mu bintu Mubwira aze hano. natinyuka binabaho, ahubwo iryo jambo risubiza aho urikuye. Mama, njye nyumva. Uyu mukobwa Kuko njyewe kumbwira ngo ntabwo urava hasi hano njye naguteye inda. Si umuhungu wawe se? Kuba ari umuhungu wanjye se bimwanditse ku gahanga ko ari umwana wanjye. Nta nubwo nkushaka. Mama nyumva, sibyo? Wahabwiye ishyano riragwira burya ka uyu mukobwa ejo bundi nibwo hirya iriya za Masaka niho iwabo. Masaka iyo Hirya iriya hari Masaka ahantu bita Ipari. Ubu se wamurangiye hano ko nituriye mu cyaro wamurangiye hano. Wenyine nyumvira. Urumva? Iki cyaro uje kukimaramo ikimwe. Urumva? Naraperereje nsanga iwabo ni hano, rero ntago mva hano niwacu baranyirukanye nje hano ngo turere. Uri kunyumva neza? Niba nyoko ugira nyoko se? Ndamufite. Ubwo se niba nyoko ari we wakwirukanye ngenda gufata ntari nyoko. Urumva njyewe unzaniye inda niba nyoko atarabashije kwihanganira inda yawe. Ni njyewe urihanganira inda yawe. Bwira umuhungu wawe aze hano nyine tubiganire. Ahubwo agenda ujya kureba iyo mwahuriye umubiganire. Ahubwo ngirira vuba. Urumva Ngirira vuba ndabishaka. Mama nyumva. Nyumva nyine njya nkubwire. Umukobwa mba ndagiye iwabo, umuntu yarampamagaye ngo umubyeyi ngarenda kwica umwana we. Ngo bahereye kuva kare barwara. Hirya iyo za Masaka ahantu bita Ipari. Imba nirukanse ngerayo. Nsanga umubyeyi ari kwirukana uyu mukobwa mu nzu. Avuga ati ntabwo ngushaka ahangaha. Yari nyina se? Ya nyina. Ahubwo nanjye uburyo ageze ahangaha birantunguye. Ubu mwana w'uyu mukobwa ni wowe wahamurangiye. Ubwo se hoye nyine. Nawe nabivuga. Kuko urumva niba mwana oya nyumva se nyine. Oya nyine nyumva. Urumva atari wowe. Jewe ninjye nahageze iwabo. Nyine wamurangiye na. Oya nyine nyumva se nyumva kandi. Wamurangiye hano kuko njye nageze nkurangira ahangaha. Gira vuba. Gira vuba. Ntabwo ariko nkora. Jya vuba ihute. Mama we tuzi. Umva se nyine mbanza gusobanura. Nubwo twanabyumvikana. Umva nyine mbanza gusobanura. Ihute. Basi wahamagaye Matsiko. Mvira mu rugo. Ihute. Munajyane. Njye naraperereje nsanga bambwira ko aba hano. Naramuhamagaye amezi 3 yose ashize atanyita. Ujya kumushaka. Nawe uza aho ari rero ntabwo mva hano ataje. Ngenda nagukubita. Njye sigira ngo hari ibintu byinshi cyane wanzana. Mama tuzi umukobwa atakugwaho. Ntabwo njya natwahamada. Mu bintu bijya bibaho sinjya ihute ntabwo njya natwahamada. Mama tuzi mama tuzi utagira. Havuta uta njya nta muntu ujya umenyera mu bintu bijya binabira. Mama tuza nyine tuza nyawe. Nta muntu ujya umenyera. Mama tuza sibyo. Babihota se nkura uwo mudege imbere. Raza kunda ata uwo mudege udafite 12. Ihute ushyire uwo mugabo wawe aho guteye. Mama we tuza sibyo. Mama nyumva. Ureba ukuntu nyangaje i Kigali. Mama nyumva sibyo. Uyu mukobwa uburyo yamenye muri iki cyaro ntabwo mbizi. Oya nyine umva se. Ushaka kumusunika gutya ibyo birandeba se mwihute. Ushaka kumusunika gutya agahita yangirika. Vuba vuba. Wakize nkagusobanurira. Ntabyo nshaka. Wacha nkagusobanurira neza ko. Akose kumujyana. Njye ntabwo ndi kumuzana. Uri kumushorera umujyana. Wa njye ndi kumuzana se. Ntunyicarire ku rubaraza. Basi ngareka amagarare hano. Uvuga ntabwo yigeze anyubakira. Ihute muhurire mwahuriye. Oya nta nubwo nshaka ibibazo byanyu. Ntabyo nshaka. Nyine njye oya ikibazo cyawe. Ndabihaze. Se unyihamagariye ngo umukobwa yaje kugutesha umutwe. Naco horo najya nkwereke ibyo Matsiko yagira gute ari kunyoherereza. Urumva? Matsiko nawe habaha naco. Mujyane mujye guhura iyo mwahuriye mwihute vuba vuba. Vuba vuba ihute windira imbere ihute. Nanjye amarira yarashyize ihute amarira yarashize. Basi sari ngo musangeyo. Ahubwo ndabura kukubaza mwebwe mwahuye mukajya no gukora amabi ngo none ngo ari hehe? Ari hehe se njye ngendana nawe. Yaba yarakubwiye ko kwikofi yambitsemo. Haguruka ugende. Ndashaka kuhaguruka ukambira mu rugo. Mvira mu mbuga njya kureba Matsiko uwo. Mugende muhure muvugane muganire. Mvira mu rugo nawe. Njye ariko ni mujyane. Nase umpamagaye. Bigaragare ko ahubwo wowe yewe numva nyine we wanyimye umwanya ngo ngusobanurire. Akibyo nsobanura nibiki hejuru y'ibi. Oya tuza nyine nkubwire. Wowe ibibazo byose bizaza nkubita hejuru. Wanyimye umwanya ngo ngusobanurire. Nta uwo mubyeyi yamwirukanye mu nzu. Ntabwo njye nari nzi ko ari uyu mukobwa ari Matsiko ari kuvuga. Yavugaga ijambo Matsiko mu kanwa ke. Matsiko arantengushye. Mwabantu mwe mwabavandimwe mwe Matsiko arantengushye pe. Ihute cyane. Matsiko arantengushye. Ibintu byose nakoze. Haguruka umvira mu mbuga. Matsiko arantengushye pe. Haguruka umvira mu mbuga. Kuko mfite n'umwana we nkirera mutoya. Haguruka umpirira mu mbuga, agenda ushyira na nyoko nawe agenda afateho nk'ibyo nanjye nafasheho. Ihute, ihute, niba wenda wabasanga na nyoko akiri mutoya, ngenda nashaje, ihute. None se mama, reka nkubwire. Ihute jyana. Matsiko arantengushye. Ihute, ihute, haguruka mvira mu rugo, mvira mu rugo. Oya, mvira mu rugo, ibindi tuzaba tubivugana, mvira mu rugo. Mvira mu rugo, mvira mu rugo, genda, ibindi uzampamagara uzaba umubwira. Ese mama wagize mu basi, ibindi uzampamagara njyewe tubivugane, genda, ibindi uzampamagara tubivugane. Genda, genda, uzabaze Matsiko nimero zanjye azaziguha. Ihute, ihute. Ihute, mvira mu rugo, nje gushaka no kwigendera, mfite ibintu byinshi ngiyemo. Ihute, nigira mu mashyirahamwe igirayo. Genda, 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 mvira mu rugo. Mvira mu rugo. Haguruka ku neza ugende. Haguruka ku neza umve imbere ugende. Genda kuko ibi njye ntabwo wabinura ku mutwe. Matsiko se ubundi kankubaza, wajyaga guhura na Matsiko ukagenda ukajya kwemera kuri umwana w'umukobwa, ukajya kwemera ko uterwa n'inda n'umuntu ubuyera ntuzi ko ari ukubuyera. Kuki utabanje murambwira ngo Matsiko noneho nzongera kumubarira bimeze bite, koko noneho katazongera no kunyinjirira mu rugo koko mama. Nari nanakwihanganiye, reka nze mwereke icyo ngiye. Kahoda, sibi njya mvuga, sibi njya mvuga. Mvira mu rugo, oya, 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 mvira mu rugo, mvira mu rugo, mvira mu rugo, manuka. Manuka, mvira mu rugo, ariko mvira mu rugo, mvira mu rugo, mvira mu rugo, oya, mvira mu rugo. Mvira mu rugo. Uyikuremo nyibyarire hano. Mvira mu rugo, mvira mu rugo, sinjya guteye. Ntabwo mva aha. Winginga, ntabwo mva aha noneho. Sundebera, sundebera. Ntabwo mva aha. Ubu si bagira ngo baneze ibibazo ejo Matsiko arabona atazameza gereza. Ubu uyu nguyu mukozi agahirima byankoraho. Nyericyo cyo kukubaza yagiye. Matsiko jya Matsiko wibimbaza, simenye yajya, simenye yava. Kuva yaza, kuva yajya guti ibi ntabwo biruta iki, ntabwo biruta umutwe murimo muntesha. Ntabwo biruta umutwe muntesha, ngo nagifata wanjye uri guhubanganya. Cyaho ibyo by'umwana wawe nani? Cyangwa ibyo by'umwana wawe nani? Nakubwiye ngo mama nakwihangana. Cyangwa umvira mu rugo ariko. Mvira mu rugo. Mbere nahereye nkwinginga. Mvira mu rugo, mvira mu rugo. Mvira mu rugo uzagenda ushake Matsiko. Mujye mubara. Njye hari ibi bintu bindenga bikarenga ubwonko bwanjye. Nakibaza ikintu navunikiye. Nawe umbabariye undebeye, urabona ibi ngibi ari ibiki? Wowe inama watugira ni iyihe nge n'uyu mukobwa? Nuko ndamufata nkamujyana nk'uwamushatse. Jese ndakubwira nyine Matsiko nzi yawe. Ngenda kora iki, ndavuga iki, kuko ibintu ubu byarenze ubwonko bwanjye. Urabona koko ngenda bigenzana. Ndaguhamagaye ndakubwira nivayo uze undebere ibimbayeho. None wowe urabona twakora iki? Urabona twakora iki? Ngendaje ntabwo umukobwa yaravuga ngo Matsiko ijambo. Nawe undebere umukobwa n'umukaza na nyirabukwe barimo barwana bahangana gutya. Nawe nyine ibaze nyirabukwe byaba ari kwiye. None se nyirabukwe umuntu arabizi. None se ibi ngibi baje kunteza nibyo nari nateguye cyane nari nzi yari buve. Umuhungu wawe ntabwo wamuhishe nzi aho wamutsindiye. Gereka mpamagare Matsiko. Nakubwiye ngo umuhungu. Reka mpamagare Matsiko. Umuhungu we koko, umuhungu we namenya uwo muhungu. Mpamagare Matsiko mubwire ibintu biri kubera aha ngaha. Ngiye numve nibi bintu kuko wa mukobwa we wagiye ukajya gushaka uwo muhungu waguteye. Nakubwiye ngo nahereye kare nkwinginga. Ese ubundi ba Matsiko kari benshi. Ba Matsiko kari benshi. Amazina reka muhamagare, reka muhamagare. Ba Matsiko namenya ari bande, nabwirwa n'iki kari Matsiko. Gereka muhamagare ambwire neza ibi bintu nimba ari kubyumva. Ngaho nyumvira, ese ubundi bwo wasuruwera. Umuntu ajya kuryama n'umuntu. Tuza, tuza n'uyu mukobwa ntabwo abyivuge. Se ubundi witwa nde wowe uza gutesha abantu umutwe? Umuhamagare none. Aro. Yo nyashya nyashya. Matsi bimeze bite? Ni fresh fresh papa. Ase man kuki ubereye abantu imbwa bigeze hano kuko kakageni? Mbere imbwa se man ko navuye mu butinganyi hari ikindi kibazo. Kuki ubereye abantu imbwa? Nyoko ntabwo ugomba kumuhesha agaciro kuri uyu mudugudu. Buri gihe cyose ni induru n'intambara ni ibiki? Ase sinaje kumusaba imbabazi nya. Kumusaba imbabazi wabonaga bihagije kugeza ubwo utangira utera abandi bakobwa inda kuko Matsi. Ibi bintu biri kubera iwanyu urabizi wowe. Uyu mukobwa ungezeho ni uwe. Nose uri mu rugo ko numva ari urusaku. Uyu oya ndakubaza, uyu mukobwa uyu njye nyoko muri kuvuga. Uyu mukobwa ungezeho ni uwahe? Yego. Uwo mukobwa we yitwa nde? Yitwa Bera, shinguka ye hano aho witsimbye hose uveyo hano. Nose Bera ninde wakubwiye ngo ujye mu rugo kwa mukobwa nawe uzanyicisha? Yewe, wari uzi kunyangaje i Kigali rero nahamenya. None ninde wakurangiye mu cyaro ukemera ugatega ukajya mu cyaro guhiga iwacu ko? Yego ye. Ako Bera nibyo, Bera nibyo unkoreye. Nimba utanabizi ubimenye. None se nimba nakubwiye ngo nagutenda ko nakubwiye ko nzagufasha, nikubwiye ngo uzajye kuneza ababyeyi. Simba se kabyemeye. Amezi atatu ashize utanyitaba, wari uzamfasha udashaka no kunyitaba. Umva yamuhuza utwara umugore wawe. Umva ndavuze. Mati ziba wa mbwa we. Mwabantu mwe munyihanganire gutukana, ntabwo ngiye nsanzwe ntukana. Ni gute umuntu yafata igihe akirwa yirukanka ku muntu? Ni ugiye kunyicira hano ngo Matsiko ntawe uzi ibiki. None se hano uri kuza ni kwa Matsiko wowe? Ikibazo bajya kumushaka. Hoya hano uri kuza ni kwa Matsiko. Azaza hansanga. Urara hehe? Uba hehe? Ninshaka ndare ku ibaraza. Ariko ishyano riragwira, ishyano riragwira. Ariko ishyano nagwishije wewe. Mujye mumbara mu. Cyakora aka gasozi nkandikiyeho amateka. Aka gasozi. Amateka gusa. Ubu nta n'umuntu ngiye tugihura ngo nsuhuze w'umubyeyi mugenzi wanjye. Bavaho ninjye wabyaye ibigoryi, ninjye wabyaye ibimara, ninjye wabyaye icyomanzi. Do nta n'umuntu tujya duhura ngo abe yamvugisha kubera iki? Kubera iryo ngirwa muhungu ngo ni umuhungu wanjye. Ngo ni umuhungu wanjye, mva rero wa mukobwa we. Inama nakugira nuko wagenda ukajya kureba uwo Matsiko, ibindi gihe tukazaba tubivugana. Genda ujye kumushaka tuzaba tuvugana. Abantu ibintu birenze ubwonko bwanjye. Uragenda. Naribi kanjye kureba aho ncumbika, nzagaruka iyo ngirwa mbwa y'umuhungu wawe yawe. Noneho ngewe tuziturana hasi, sinzava hano kugeza igihe mumpaye ibikoresho by'umwana wawe. Oya genda nzaba mbyumva, genda nzaba mbyumva, tuzaba tuvugana. Cyangwa nanjye uzampamagare manze nyuhere inama nawe numve ibyawe nawe. Ariko ngewe oya wivuga ngo ababyeyi kuko nawe ubaye we, nawe ubaye we. Iyo Matsiko mbwa yawe yawe. Nta kibazo yaza kubimbwa, ntabwo uba waremeye kumujya imbere. Iyo wiyubaha ko ari umukobwa. Iyo wiyubaha ko ari umukobwa ko bamaze kumenya ko ari umutinganyi, umuntu nawe uri umutinganyi. Mbese da N'abantu ngewe ari igihe njya nicara. Yewe ngubu mba numva. Nundebera nkumva ibintu birenze ubwonko. Nundebera. Nkabura ikintu mvuga, nkabura icyo nicyo. Ubu nundebera koko. Ubu se none urambwira ngo ndarigikora ndarigwisha he? Ndarigwisha he? Kureba ibimbayeho none ndarigwisha he? Ubaka akaboko kanjye kazatunga inda yanjye, itunga abo nabyaye, itunga abazukuru, itunga iki? Simfite n'undi mwana wa Matsiko ahangaha. Ubu nawe urambwira ngo Matsiko noneho waje gusabiraga imbabazi, ngo umusabira imbabazi. Matsiko urumva Matsiko aherereye he koko? Itahire, igendere nanjye ndagiye, igendere dore n'ibintu nashakaga kukubwira. Niba umugira inama ugenda umugira inama, urebe uko ubigenza, ariko Matsiko arananiye. Ubeho ubizi ko Matsiko ananiye. Mbega umuhungu we, mbega umuhungu, agahinda karanyishe. Mana we, Mana yo mu ijuru, ureba ureberera abantu, nanjye undeberere. Mama bye. Mukomere ngaho.